Niba ukunda filime za romance, iyi filime nawe ndakeka wazayireba kandi wayikunda. Ni filime yakozwe na Amazon Prime Video, bayita Off Campus. Iyi filime ifite episode 8 bayisohoye muri uyu mwaka wa 2026 kandi ikimara kugera ku isoko yarakunzwe cyane, dore ko ku munsi wayo wa mbere yarebwe n'abantu miliyoni 30 zose ku munsi umwe wa mbere. Iyi filime ivuga ku bana bato y'ababiga muri kaminuza bakaza gukundana kubera ko umwe aba ari umukinnyi w'umukobwa undi akaba ari umukobwa mutoya w'umuhanga w'umuririmbi. Baza gukundana, urukundo rwabo rugoye, gusa bikaza kurangira bakemuye ibibazo byose bagenda bahura nabyo. Wumve ngo iyi filime ivuga ku bana batoya, uburyo bakundana n'amazazane bagenda bahuriramo mu rukundo, ragira kundwa cyane. Kugeza ubu ngubu iyi seri ikaba imaze kurankingwa mu zimwe za mbere, dore ko abantu barenga 80% by'abayirebye bose bashyizeho agatima bakayikunda. Iyi filime no mu Rwanda irahari yasobanuwe na Perfect Nyiribisiga. Niba udashoboye kuyireba idasobanuye, gera ku ma website acuruza filime uyirebe isobanuye. Iyi filime ni nziza cyane.